Mu buzima nta muntu uvuka ari mubi ndetse nta n'uhitamo umugabane, igihugu, umujyi cyangwa umuryango avukiramo. Twese tuvuka turi abaziranenge. Rimwe na rimwe ubuzima dukuriramo nibwo buduhindura abo turi buri munsi, ndetse ibyo duhura nabyo bituma tugira imitima ikomeye yuzuye urwango. Twitwa amazina menshi: Marine, Mayibobo n'andi menshi. Gusa ikirenze kuri ibyo, natwe turi abantu. Ese birakwiye ko ducira imanza abagizweho ingaruka n'ibyo banyuzemo? Urukundo, umwijima, urupfu, agahinda ndetse n'urwango nibyo byibasiye umutima wanjye. Ntabwo binyoroheye gufata uyu mwanzuro, gusa ibi nakabaye narabikoze kera. Gusa wenda ni igihe cyari kitaragera. Nicyo gihe ngo nanjye nakira urumuri nyuma y'igihe kinini mu mwijima. Asema ni sha munsi nitutirwa aho turabura cyakubwira kuko mbona nawe itazimeze ko hanyuma se Pazo Max hakuru se uratubone na nk'imifungo ibiri mwana umuntu akirwana uko ndeba byanakaze niko imana mawinta yateje mufu byadanje ko nuko nano habaye imana fo man imihanda noneho walayi yahindanye Yesu ko manu zari kuzamo ibinyandiko yumva Ese n'abantu bari guca hano umuntu ariko yaryaho na ball kuntu. Ariko man ajyo kora ngereka mbanze mbabwire wenda turetse n'ibintu by'iki niki. Urumva? Ejo ngewe ari umwana nabonye. Se namwe mwaramubonye bro. Ngo mwargenze Imana ikunda abahungu kwe. Max Uriya mwana ngewe yaranamabije mwa bintu. Umwana afite bikari. Ubwira twagira gutozwe mu bitambara bikora manu z'abagore man. Biziko nta kindi kintu ujye sibye do. Igitsina gore man. Vubu zabivamo. Ariko ngewe niba umuntu abonye ikiza bro mujye mu mpamvu yo kubiceceka man. Umwana nabonye ejo ngewe yaranankomye. Tukira aho ngaho man. Ubundi eka Bruno. Abundi uraya baruta fofo wawe ra? Ese man tuzi audio. Nawe tumuzi bikodi gusa. ariko Pazo uziko mani Max bra ari izina ry'imbuga wawe Ugaratagiye. Bakati ibyo no guhindura ingingo. Ibyo no guhindura ingingo wishaka kutujijisha. Bana niko bimeze wallahi ase mva muri babwire mani sibyo murabizi ko twabanye imihanda sibyo muzuzuma twakuriyemo nuko twabayeho mani uko yarabishaka murabizi nta nigiheza umunsi bizabaga bagomba nzabakubita pasi nari muzaba Wallahi yamugiye tuma bro. Sogoromani ariyo mapa. ako mwabyutse ari mutaramiye hoto Wallahi ariko Cyo nagakutamiraho man ariko umutubwira audio tu. Ntigeze tunomubona. ariko avugana neza umusenzi. Mwumva kuri phone cyo kora niba ari yajwe ari nako niba ari nako ameze. bana reka mbareke izo stories ntabwo Yakuzaniza push wana n'abimwera abandi nta. Kushe man turebe ko iyi wita twayihonga musaza. Asimani. Halo? Munzari raporo z'ukwezi gushize. Sawa? Njira! Papo, porya ibyo maze abuswa. Tangaje Imana se wibagiye kuri boss wanjye. Aragiye bagiye. Makuru Ni sawa. meze neza. Oh, harakantu kari kanzanye rero. Dufite ikibazo cy'umwanya utarimo umuyobozi. Gose kandi biri gutugora cyane. Ndabizi. Gusirangane gatoya ndanishaza itangazo yo gutwara undi mukozi. Akora cyafite akazi kenshi. Gute se ushatse kuvuga iki? Papo, ndashaka ko dushaka umukozi twizeye neza umenyereye. Birumvikana. Fabrice, icyo nshaka kubwira ndashaka ko tuzafata umukozi twizeye neza.
ku buryo ibyo nakoraga ubona muzaba mubikora. Sasa hari akantu nawe kumva wowe wari usanzwe ukora sasa ukajya hehe cyangwa ugakora iki? Torbo ndashaka kwinjira mu kibazo cya mama gusa tuzavugana ariko maze kubona undi mwicara. Bo nta kibazo nyine tuba tugakora tu twihangane nyine makabonetse. Sawa no kwihangana. Sawa kansubire mu kazi rero. Bo munsi mwiza. sawa kazi keza. Sawa nawe. Mende kamabwire ukuka cyagiye nakarenze cya gipangu bari bamfashe. Mba nkubwire mani wenjya nkubwira ujye nawe ubuka bro wewe ubyubuka mani bazana kuva. Mami imihanda yaje mani. Yo musaza Joe vipi? Nakubona. Wallahi ariko noneho wagira ngo sinzanuvuye gukorera wallahi. None se Joe man none se man fresh man. None se man nawe bijyanze ko mbona hano mihanda ye wallahi nawe man twakwitiye ku mihanda po byataye. Wallahi bwanwa bwarebye kabarore. Joe yubuze gutya byanze kabisa. Wallahi ndabona sakora nari mu munsi nabaremera. Ako man mbabwire tukiranga hano baciye umukobwa wanjye Joe neza nizase docteur yakwandikiye wallahi none se mani akuna imvirizo mamurimo se ntimubizi ko ndinde gute muba mutabonagaye se ngiye sinkeneye gukira mani mani mba nkubwire Joe bivuga mba nkubwire bro nanjye nkeneye gukira bro Joe reka nkubwire mani sibyo nuko ari izi story zaka kajyama nizarenge zako story zako nizabakobwa gusa kandi urakazi buri gihe tu ariko mba nkubwire mani imiti yanyuzanga ni ya yindi mwinywesha urwagwa bro kandi urabizi iraciriritse po kandi ndabizi niwe warwiteza bro ashatse ko ndemira Max Emara byose ni ubushyuhe byagucaza nacyo cyagutwikira. uyu mujama rero uyu mani nta kintu ajya akatira ubona mukamana bivuga nivugira aramumenye pa kwatatanu kumenya ba nje baribwiye ndumirwa maze nivugira ngo nubundi nitaranwa nimba Max izina ry'imvi na wa mutangiye kumbe nako mubyumvisha abandi bahitiranwa nimba Bajo ma reka dukurikire umwami imihanda yagurutse rero tujya tugenda mani. reka tujye gushaka ubundi byari bibaye karaba Samukobyo kurya sikara mpamvu byishe gutyo ndashamba nishonje shafufu ahubwo hari ikintu nshaka kukubwira kagira inkura twahenda se maze ase wowe nta bindi bihita utekereza wapishana umwana twiganye ushaka ko tumufasha akazi tukabana nicyo kise basi ku buryo yajya mu kazi cyangwa rero wajyagahe nkawe ubu se ushatse kuvuga ko njye naguhombeye kumpombera gusa ibyo tubyihorere nibwirire ibyo mushuti wawe sha nyine ni umwana mwiza gusa nyine nawe ni nk'uruswi natwe niyo mpamvu ushaka kuza ngo tubane nari mbizi ubundi gute inkende ijyana n'ingagi kijyana n'ingagi mugenzi wazo ushatse kuvuga se ko ndi inkende cyangwa ndi ingagi ntabyo mvuze bibi uzamuzanye kuko nawe ndi kumva ari inkubiswe kandi nanjye sinarengagije ko wanyikeye ndi inkubiswe ahubwo narigize ngo urabyibagiwe n'ukuntu nakuzanye ngo witwa Nyirahene Francine none ngo fufu wagiye nawe nyumvira nk'akantu ncometse Akamari no mihanda turayiriye umusaza wallahi mwami imihanda abonye umwami kazi. bivuga bana Joe kiratari cyano kibonye namubonye mani ese urabona ndimo ese niba mubonye nkori
Alo? Divi bite sha? Umeze gute? Nageze hano wambwiye ngo nze guhagarara. Sha banguka mami karanyisha ahubwo. Yego. Yewe Divine! Sha Divi umeze gute? Sha ameze neza. Imyaka myinshi n'ukuri. Yego sha maze ndabona warabaye cyiza. Sha wagireka gusungana n'ukuntu nananutse we. Sha izo size nizo zigezeho hano mu mugi. Ahubwo wagira ngo warafatishije. Wapi sha mfatisha kufatisha ibiki. Sha umva. Sha hagati aho tukivuga ku by'abagabo sha tubana hariya n'umukobwa sha ntabwo ashobotse habe na gato. Gute se kandi nicyo adashobotseho ni umusinzi se cyangwa? Sha ntabirenze gusa nyine ni ukumwitondera nizere ko utitonda nka mbere. Sha Divi humura kuri njye ntuhangayike ndacyari wa wundi ntabwo nahindutse kandi n'ubundi ntandi mahitamo mfite nziga kubana nawe.